uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twaba Umeze ute se? Umeze ute se? Umeze ute se? Umeze ute Ni mbako bwira ngo nshite naho bishaka twagushite. I'm going to go to the house. Shakura mwikofume zunga man zunga zunga man we afose eh irambwe boss ushaka konsa bandise nise ngengize kuba nigo mwayo warumfitiye ndayagunda yakurekeye none ushatse no konsa bande Bye. Maroi. Marohiti. Chaka non pezzi di manarici, non finisci di usare di sussi. Non ho niente da dire per te. I'm going to go to the house.
Ariko cyaje abimbwiye mama mbimugende mbona atabyitaho. Bisaba ko ari wajya kubibwimbwira. Ahita akubwira ngo iki se? Akurajya rimwe nzaye mubwaho ahubwo nankubite. Hey, ntabwo yagukubita.
kandi ari umwana wenyine afite nyine njyewe naza mu rugo nkakubera papa namara kukubera papa nkajya nkuzana ku ishuri nkakumenyera amaji ugiye ku ishuri nyine wanasohoka nkazajya nzahita nzira isaha ku gihe kuko urabona iyo ise mva ahandi hantu biramvuna ariko mvuye mu rugo nagenza nkahita nkufata nkubwire rohe ndabundi niwe mwana wenyine afite sibyo weho uzagende ubimubwire none wumva ukavuga Uzi icyo ashaka nafata icyabo